Ndi Papa Sava. Simba n'indya nkurya. Aro, aro. Amakuru, chérie? Chérie, urinde se kandi? Yewe, ntago nabamenye. Ni Olivier. Kunyita chérie se? Ngo ntago ndi chérie. Ngewe nyine urumva iyi phone ndayitabye mbese. Ngo turaho. Uruwahe se ahubwo? Muraho, murakomeye, ni amahoro? Turaho, ni amahoro. Natwe ariko turaho pe, turashima Imana mbese. None se si Veve? Yewe we, ariko ko ufite ikijwi cyiza wa musore we, nako umugabo uravuga neza we, uravuga neza mama. Ntago ari Veve. Ntabwo ariko nabamenye, ntabwo ari Veve, ariko kandi sinanabamenye, ntabwo nabamenye pe. Twe ntabwo watumenye, ni Olivier. Uri uwahe se? Witwa uri Olivier? Amatwi y'abakecuru. Ndi Olivier, ariko se kwivuga birangora. Ariko njye nk'uko nabikubwiye, nitwa Olivier. Ndi umushoramari. Aho ntuye rero ni mu mujyi capitale. Aho Veve twamenyaniye akiga ino, twari tuziranye. En plus de cela, twarabyaranye. Hanyuma ibirenze kuri ibyo ni uko ari imishinga yanjye yose yerekezagaho kuri ubu ngubu. Ubu rero sindi hafi, ariko mu ncamake ndi uwo nguwo. Hanyuma wowe umwitabiye telefone urinde se? Yewe, ndi mama we pe, ndi mama we, ni uburiza bwanjye, ni umukobwa wanjye. Ahubwo se niba atari amatwi yumva nabi nk'ay'abakecuru, ugira uti ngo ni wowe imishinga ye yose yerekezagaho? Yo mana we, ni byiza pe, ni byiza cyane. Ubwo niba numvise nabi, ugize uti mbese ishimwe nagufitiye rwose, ndagushimiye, ndagushimiye pe, nkushimiye yuko uri umusore nako umugabo mwiza watekereje ku mukobwa wacu, ukavuga uti twarabyaranye, nzagenda musabe mukwe murongore. Ubwo ni icyerekanaga ko witeguye kutuzanira abagabo, abasaza baje gusaba umugeni, bakatuzanira icyuzi cyogera inka, ibi mbese amabido ya yandi basabisha umugeni, ukatuzanira n'ikibase tuzajya twuhiriramo inka zacu. Ubwo rero ugaherekezwa yewe n'ababyeyi bateze urugori, barutegeye igihugu cyacu, bakarutegera abagabo babashatse ndetse n'abana babyaye ye, maze mukatuzanira n'abakobwa beza b'inkumi n'abakecuru b'amajigija, mbese mukaza mwikoreye uduseke we, mwikoreye uduseke, mukaza kudusabira umugeni umukobwa wacu, maze ukamufata yewe ukamujyana, ukamurongora, ukamucira imbazi, ukamwambika umwishywa yewe, maze ukamushyira mu mago, niko bavuga, maze ukamurongora yewe. Ayiwe, ayiwe! Ayiwe, ayiwe! Mubyeyi, Mbabajwe n'ubwo uwo mwishywa tutazawakirana n'umugabo wanjye. Mbabajwe n'uko nzawakira njyenyine kuko ise wa Veve yitabye Imana. Mbitekerejeho mbona ukuntu agahinda gahita kanyica, agahinda karanshavuje. Umurindi. Njyewe ni nyina wa Veve. Veve niwe bwatamatako bwanjye, ni umwana wanjye w'imfura. Ni njyewe nyina rwose, si hirya sino, ni njye wamugiriye ku gise. Wiki? Ni njyewe mama wa Veve rwose. Ayiwe, ayiwe, Yesu wanjye! Uriho se, nyina wa Veve? None se nari Uriho, uri muzima? None se ariko abakwe b'iki gihe ye mugira agasuzuguro. Muri bazima n'aba muzima si ubwo urumva uvugana n'umuzimu? Ntabwo wapfuye muri iki gitondo? Ariko Nyagasani Mana we, ngo uvuze ngo iki? Aho da. Uratinyuka ukanyica ndi muzima? Ayiwe! Nicwa n'iki se? Dorere. Nicwa n'iki ko ndiho, ndi injege, ndi imbiri, ndi imberege? Urumva ndasa uruti, ndiho nyiragitariro, ndakomeye. We, murambabarira mukecuru, murambabarira nyine. Nyine nari maze kuganira n'umukobwa wawe kuri iyo telefone. Arira pe, arira cyane. Ambwira ngo mwoherereze amafaranga 200,000 byo kugura isanduku no kwitegura gushyingura ngo Isanduka yanjye? Ngo ari we mabukwe, ngo apfuye Isanduka yanjye? None aka kanya rero Niko nyakuvunirwa umuheto. Nari muhamagaye. Ewe data we! Veve, fatwa, fatwa cyangwa nyoya nawe oya! Veve we, Veve, niwe utinyuka ukanyica? Ariko ubundi mama Nyagupfa wawe muri roho we. Nta Nyagukubita. soni. Ewe data we! Veve, uratinyuka ukanyica? Nindakwemera. Ukanyica ndiwe, ndi nyoko wabikubyaye? Veve yewe we, nyaguterwa amacumu acanye we! Unyica nkande? Unyica nkande? Veve, wabitinyutse ute? Oya Mana Nyagasani, nishobora byose we! Veve, watinyutse ngo napfuye? Ese ubundi ujya kuvugana n'abantu banjye nkande? Bawe se kubera Telefone yanjye ngo uyitabe? Kubera icyo mavuta ko njyewe nyifashe ngira ngo nyikuzanire itavaho, kwa kundi uvuga ngo ntibongera kuguhamagara, bagahita bavuga ngo wababwiye ko napfuye, Veve. Ujya kwitaba se telefone yanjye uyishaka he? Ariko Veve, ubu ni iki cyakumaze ubwoba koko? Ni iki? Kubera icyo ukina n'intumbi ya nyoko? Yemwe, mwiriwe? Ndi muzima we. Ese ko murusinze kare turabona ko turangurara? Papa Sava, ubu yanyi Mana Nyagasani we, ibishobwa ndumva biri kwizinga, bizizinga zinga mu bwonko. Kuri nishoka se? Papa Sava, nayimukubita ubwonko bugatara kariya. Umukobwa wawe se? Namwasa bakagenda bakamucana, bakamucana. Wajya nyiragitare ubunyambuye ukasa umwana. Uyu ntakabura uburyo, ntakaba umwana wanjye, ingoma bihumbi. Papa Sava, Papa Sava, umva ikintu kinteye agahinda: telefone igize iki? Birasoni isoni. Yawe se? Niya Veve. Nisekurira aka gasombe, dore igiva akantu kariko. Mama, uziga ubusirimu ryari gufata iyi telefone? Ubu koko nsanze ivuyeho, ko abantu bo hanze iyo bampamagaye batongera ngo bahamagare iyo uyifata. Nuko mba ndabyize, ndayifata, numva umuntu yahamagaye ati: "Uraho, aro bite, ibiki?" Mbabazwa n'ijambo avuze ngo: "Uri nyina wa Veve?" Ndiwe, niwe mu buriza bwanjye, nabwo imfura yanjye. Nuko ati: "Se ko Veve ampuruje ambwira ko witabye Imana, wapfuye, ngo muha 200,000 ngo akagenda akagura isanduka ngo yo gushyingura?" Papa Sava. Wowe se? Veve aranyije, Papa Sava, anyije. Kuki? Mpagaze, Papa Sava. Veve. Nyakukubitwa n'inkuba ivuye mu mpinga y'umusozi, nyakupfa inshuro eshatu, enye, eshanu, bakagutaba, bagutaburura. Wajya wowe ukabyara we. Bakakuzika ubwa mbere, Oya, ubwa oya, kane, ubwa cumi na Ariko uyu gatandatu. Ni umwana wawe w'imusore. Watinyutse. Nakira umwana wanjye. Ubeshya ko batinyutse nyoko kunyica yapfuye ku se? manywa yangu ngo napfa. Papa, nanjye mwanyumva. Kumvisha ariko kumvirwa nabi. Ariko ubundi mama, urinda unuka inshuro Ziba aho ngaho. Kubera iki? Nta soni. Ubundi reka nkubaza, hari umunsi utagurisha amatungo hano? Inzoga ntiwirirwa ugurisha? Yawe Nakwaka amafaranga yo kujya muri salon wayama. Ejo bundi nagusabye Kotex, umbwira ngo iki? Amavuta yanjye yanshiranye, wambwiye ngo iki? Nta soni. Ntabwo ari wowe uri kumbwira ngo ibigabo byanjye binereta, ngo njye mbiteka imitwe, mbibeshye binyereze amafaranga. Papa Sava, ni ubwo buryo nabikozemo. Ngiye nibwirira ikigabo ngo mama wanjye yapfuye, kinyemera 200,000, none utumye atanayama. Mama, umva, ntiwumva Papa Sava? Veve ukina n'umurambo wa Nyiragitariro. Nyiragitariro umukino wo ku murambo we ngo yapfuye, ku busa bw'amafaranga 200,000. Oya, icyo kiranyagisha. Jya ukina n'umurambo wa bene wanyu, ukine n'uw'inshuti zawe n'ayo mahabara. Ubu se utinyuka ute gukinisha umurambo ku mafaranga 200,000, nibura atari nka 200,000,000 baguhaye? Papa Sava, urumva agahinda kose. Ariko se Nyiragitari nyine warabimubwiye ngo ajye abeshya abagabo nyine ngo bamuhe amafaranga? Ako Papa Ngaho Sava, nabihakana. Ndamaze niba narabivuze, iyo mbivuze se nyine. Ako Papa Sava, ko cyo bakibeshye bakakirongorera ubusa, bakagitera inda, kikaza kikandushya, kubera iki noneho ngewe kitagenda nyine ngo kibakure n'ayo mafaranga? Ni uko gipfushije ubusa ururimi rw'ubusa, kigafata amafaranga 200. Ubusa yari kukumariramo iki? Ubusa yari kuvamo cercueil, akavamo nibura byeri muraramunywa nk'iminsi 5. Ugatinyuka ukina n'umurambo wanjye ndiwo ndi muzima. Ari wowe wamushutse ngo ajye abeshya bamuhe amafaranga. None se ko cyo bakibeshye? Mu mubyeyi. Kuki cyo bakibeshyeze? Eh? Ntibakibeshye, ntabwo ubizi ko bakirongoreye ubuntu busa bw'uburiburi, bakagitera inda, nkaba kiri kumvuna. Buriya rero reka nkubwire Nyiragitariro, wiba ahetse ababwiriza wo mu mugongo. Ewe, kandi nyine ubwo ese ubwo bigenda bite? Nyumvire, nyumvire. Umubyeyi Ariko ajya ageze mu akina kigero. n'umurambo w'inshuti ze, ntakanyinewo ngo Umva, anyice. Reka nkwereke Nyiragitare, reka nkwereke. Urumva ibyo bintu ni ibintu byanyu muziranyeho, ariko ntabwo nabura kukugaya rwose. Umubyeyi nkawe ukabyara umwana wo kwikokora ngo umwiteho, ukavuga uti jya ubeshya abantu baguha amafaranga. Ewe, Semuhanuka niwe wabwiye umwana ati: "Mwana wanjye, jya ubeshya rwose, ibi ngibi birakiza." Umwana agira atya arasohoka, ahita yinjira mu nzu. Yinjiye mu nzu ati: "Ayiwe data we!" Isa tubaye ikimuhano ati: "Papa," ati, "ndasohotse nkubita umutwe ku ijuru." Isa ati: "Rero wumva mwana wanjye, icyo kiranyagisha, jya ubeshya ibindi." Nawe rero wivuga ngo icyo kiranyagisha ari wowe wabitoje umwana. Nyihera urwagwa. Kizongere kujya. Nigendera, abantu bararukeneye, ariko iyo mico si imico wa mubyeyi we. Mu rwagwa nigendere. None se ahubwo Papa Sava, Eh? wagize ngo se ahubwo urarubona? Narubona, ntabwo ari njye watanze amafaranga y'ibitoki. Nyine ibyo ndabyumva. None? Rwagwa barangije kurujyana. Uteke. Ahubwo si Papa Sava. Zinzika aho urikuye. Papa Sava si bike. Hako nawe ntugakine mu mafaranga. Iki? Ubu hari umwanzi wayo. Ijerekani imwe banyunguragaho 500, iyo ya kabiri bakanyunguraho andi 500, ubwo 1000. Wari nkawe bakiguha ukacyanga ukacyitesha. Hanyuma nanjye nkubwire unyungukire se igihe naguhereye amafaranga, ngo aya mafaranga ugiye kugura ibitoki, urataze, urenze, urabete ngo iki? Mereza urwagwa rwanjye, Nyiragita. Nuko byagenze rero. Cyokora wenda ikosa ni uko nakerewe kubikubwira, ariko dore n'iyi shege itumye ndakara. Nari ndimo ngiye kuguhamagara ngo nkubwire ngo Ajya kwisiga abakote. Kasengerere. Papa Sava, uzi ko tugabwe turi abavandimwe. Wihangane, nzaguha urw'ubutaha. Ahubwo akira urusomeho wumve ukuntu rwari rwengetse. Ariko Nyiragitare, Rurengetse. Siko nari ntangiye kuvuga ngo umukobwa wawe nta kigenda, none bavuze ko wapfuye. N'ubundi uri umupfu pe, upfuye mu bwenge no mu bwonko. 1000 nicyo gituma uhindura gahunda wagiranye n'umuntu? Amafaranga narayaguhaye mbere. Ubu se wanyashyira mu kimina cyangwa muri banki aba yungutse angahe? Ubwo ni uko nyine byagenze. Iyo utitera umwaka uhuguka ukagasoma. Genda agahambira. Ureke ndume, urampimye se? Amafaranga ye cyangwa. Genda utabuntera n'umwaka. Turike.